neza abakunzi ba Shani TV Promotion, nanone nongeye kubaha ikaze. Maze iminsi ndakora ko namize igenda mu bitaro, ariko ngiye gusubiza ibibazo ku bantu benshi bambajije ibibazo byo kuri Bitoken, nimba Bitoken koko atari scam. Ngiye gusubiza rero mu bibazo mwambajije, tugiye kurebera hamwe twese turebe ese Bitoken ni scam cyangwa ntabwo ari scam. Rero icyo nakubwira, guma hano gatoya iminota mike, ntabwo ndi buze gutinda, kandi nimba utarakanze subscribe kandi like kugira ngo ino video itize imbaraga, ikomeze kugera kuri benshi. Rero ngiye kureba kubarebera nimba Bitoken atari scam. Tugiye kubaza urubuga, turabaza imbuga zigira muri 3 kugira ngo tuze kumenya ngo ese birizewe cyane byizewe. Reka duhere hano tujye kuri ChatGPT tubibaza se Bitoken ni scam. Bitoken yaba ari scam? Yes, nabwiye ngo rero ndandi scam, ngomba kubashakira amakuru nk'uko kabisa mu binsaba. Ndizera ko rero bizaba bimeze. Yego, urabona ko baratubwiye ngo hano baratubwiye ngo baratubwiye ngo yego Bitoken cyangwa Bitokens ifite ibimenyetso byinshi by'uko ishobora kuba ari scam. Icyo mbere na mbere banza mumve neza aya magambo, sibyo? Reka tuyasome neza twitonze. Reka dusome aya magambo neza twitonze. Nshuti muvandimwe, hari igihe umuntu ashobora kuba kugira ikintu. Reka dusome aya magambo neza twitonze. Aya magambo aya, reka dusome aya magambo aya neza twitonze. Reka nkwereke, kanshyireho akanuze agafresh kugira ngo aya magambo uze kuyumva neza. Aya uri kuyabona? Aya magambo baravuze ngo yego Bitoken cyangwa se mu makira kirimi kiwabo ifite ibimenyetso byinshi by'uko ari ishobora kuba scam. Uburiganya ikiri kubyumva, reka ngusobanurire neza. Ibimenyetso byerekana ko Bitoken ishobora kuba scam: isezeranya amafaranga menshi cyangwa urubuga ruvuga ko ushobora kubonamo bonus nini cyane, nk'uko nk'amadolari 10,000 byoroshye. Ibi ni red flag kuko nta platform nyayo itanga amafaranga manini gutya ku busa. Yes, nibyo kuko nyine nawe tubibona. Ni gute platform usanga platform akantu kose ukoze bahita ngo ukora amadolari 15 7 ngo amapoint biki, nyine ukabona nawe ntabwo byumvikana nyine muri rusange. Reka tumanuke hano hepfo rero. Hano batubwira ati ntushobora kubikuza withdraw. Abantu bavuga ko babanza kubona inyungu, ariko igihe cyo kubikuza cyagera benshi bagasabwa kubanza kongeramo amafaranga. Ibi ni uburyo busanzwe bwa scam. Urumva ko ibyo bintu byumvikana. Ugasanga application wamaze kuzuza wenda amapoint runaka cyangwa se amatoken runaka, noneho bakakubwira ati ngo wajye kubikura, ngo banza ngo ushyiramo amafaranga cyangwa banza utumira abantu, ibintu nk'ibyo. Ibyo bimenyetso bya scam, izo bari scam. Ibi ni uburyo bwa scam. Reka dusiye kuri gatatu. Kuri gatatu baratubwiye ngo gukoresha amazina y'ibyamamare mu kubeshya. Ugasanga bari kwamaza nyine kwitwaza amafilime y'amanuze n'amazina y'ibyamamare runaka. Bavuga ko ifitanye isano n'abantu nka Elon Musk cyangwa abandi. Urumva ko hano abango urabona ko bajya kuyikora bashyizemo ikintu bita uretse ko reka dukomeze. Bwari bubanze guhagarara gatoya. Tugeze kuri 4. Uburyo bwa scam busanzwe muri crypto
imbuga nyinshi zikora crypto za scam zigakoresha bonus, zikwereka inyungu z'ibinyoma, zikagusaba andi mafaranga ngo ubikuze. Ibi ni tekinike ikoreshwa cyane. Umwanzuro: Bitcoin ntuwizere, imeze nk'izindi scam nyinshi za crypto. Intego yayo ni ukwiba amafaranga yawe, nta gihamya yerekana ko ari platform yizewe. Inama ngufi ufitiye: ntukayishyiremo amafaranga niba waramaze kuyishyiramo, uhite uguhagarika. Ntuzongere kohereza andi mafaranga niyo bagusaba free. Yes, koresha platform zizewe zifite Binance, Coinbase n'izindi. Yes, none se reka twongere tubaze ikindi kibazo. Atoke abantu babeshye ngo Atox ngo ntago ari scam. Urebe neza Atox token. Ese Atox ni scam? Yes, nibyo turimo turayibaza. Atox ifite ibimenyetso byinshi mu mishinga itizewe, high risk. Yes, rero urabona ko Atox bazubwiye ngo ifite ibimenyetso byinshi cyane mu mishinga itizewe, high risk, ishobora kuba ari scam. Ibibazo bikomeye kuri Atox: nta makuru akomeye ayariyo, ntiboneka neza kuri platform zizewe nka Binance, Chaincoin. Ibi bituma idafatwa nka crypto yizewe. Yibanda cyane kuri referral, basaba gutumira abantu kugira ngo ubone inyungu. Bisaba cyane na payment schemed, inyungu zisa n'izidasanzwe. Ibintu nk'ibyo bavuga ko ushobora kubona amafaranga utakoze byinshi. Ibi ni uburyo bwa scameri bakoresha. Kubikuza, withdraw, bishobora kugorana. Abantu benshi bavuga ko token barazibona, ariko kuzihindura amafaranga. Yes, ahangaha hano tugeze ku kantu kuzindura amafaranga bikaba ikibazo. Ibi nanjye byambayeho, by the way, nafiteho ama Atox 2,000 yagomba kuvunjwa bigera mu bihumbi 10 na bingahe by'amadolari, ariko byabaye ubusa, biranga neza. Ndavuga ati si ibi ni ibiki. Umwanzuro wa Atox platform yizewe 100% pe, ni scam. Kandi iki ni ikintu cyo umva. Gusa hano batugira inama ati ntugashyiremo amafaranga nyayo. Niba ufite, fata nka risk gusa, wibande kuri crypto zizwi nka Bitcoin cyangwa se Ethereum. Yes, rero reka tugarukiza ngaha ino video kugira ngo turaza kuza. Urabona ko kanze wenda abantu benshi bavuga ngo umuntu ari kubeshya. Reka ze mbibereke n'ibimenyetso hano muri Trust Wallet ya Atox, murebe ukuntu bimeze. Umuntu ashobora kubwira ashyiraho connection, umuntu ashobora kubwira ukumva ukavuga ati buriya ni ukubeshya. Ntago ari ukubeshya, by the way. Reka nshyiremo password murebe. Muri kubona ko, reka nze ndebe Atox. Turebe dusearching Atox. Ndabona network yarazifunze, sorry, niyo mpamvu ugiye gusa nkaho bitinzeho gato kubera connection. Ariko ngiye kukwereka ama Atox mfiteho
urebe nawe mu by'ukuri izi atox nimva ntizikora habe na gatoya. Ibi nge ni ibintu nikorera research yanjye. Network ziri gutinda ariko igiti cyane zataziza impamvu zino atox nyine ntago ziba zizewe mu by'ukuri, ntago ziba zizewe. Hano muri T-Toilet narazibikuye ngiye kubereka imva zabaye before ntago wazicenginga ngo bikunde. Wenda igihe umuntu abivuga umuntu agahita avuga ngo ni ukubeshya ngo uri gushaka views. Oya, njye nabwe ngo ndanti scam nzajya nza mbakora utuntu. So nyine sinkunze gukina, nkunze kuba ndi kwikina komeza kenshi, ariko ntabwo bivuze ko nta muntu yaza ambwira utuntu mbore kubafasha mu gihe mfite akanya, mu gihe mbonye akanya ko kubafasha. Mu by'ukuri kugira video idatinda tubone muri video y'ubutaha. Ndi kubana network rero zanze, reka tubone muri video y'ubutaha rero. Wibuka kandi subscribe kugira ngo tubane. Kanda subscribe, like, share, comment kugira ngo tubane buri munsi.